mu bihe by'intambara z'iki gihe aho ikoranabuhanga rigezweho rihuza ubuhanga n'ubushobozi bw'igisirikare hakabaho ibihe bike ariko bihindura uko intambara zose zishobora kugenda. Uyu munsi turagaragaza neza uko igikorwa cyatangiye nk'igenzura risanzwe ryo kurinda amahoro mu nyanja cyahindutse mu kanya gato operasiyo ikomeye yuzuyemo ibyemezo byihuse, ingamba zidasanzwe n'ingaruka zikomeye ku mutekano w'akarere k'uburasirazuba bwo hagati, aho hakozwe operasiyo y'ibanga mu ntambara yahuje Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu burasirazuba bwo hagati mu nyanja. Uhereye ku bwato bw'intambara bw'Abanyamerika bwari mu kazi gasanzwe kugera ku guhangana n'umwanzi wari wihishe mu buryo butunguranye ndetse no gukoresha indege z'intambara mu buryo bwihariye. Iyi ni operasiyo igaragaza amakuru, umuvuduko n'ifatwa ry'ibyemezo n'ikoranabuhanga bihuza bigatanga intsinzi nyayo kandi mu gihe gito. Ni urugero rugaragaza neza uko intambara z'iki gihe zidatsindwa gusa n'imbaraga ahubwo zishingira ku bushobozi bwo kumenya, gukurikirana no gufata ibyemezo bikwiye mu gihe gikwiye. Iki cyegeranyo tugiye gusesengura mu buryo burambuye uko iyo operasiyo yakozwe, imbogamizi zahuye nazo n'ingabo zari mu bikorwa, icyarimwe n'amasomo akomeye yakuwe muri uru rugamba rwamaze igihe gito ariko rwasize isomo rikomeye ku mikorere y'intambara zo mu nyanja no mu kirere. Ni operasiyo yabaye nyuma y'uko ubwato bw'Abanyamerika USS Spruance bwatunguwe n'igitero cya Irani. Ubwo ari nako ngwikaze muri iki cyegeranyo cy'amazina yanjye nk'ibisanzwe ndi Maniragaba Alphonse. Akazi n'inshingano zanjye za buri munsi ni ugukubwira byinshi utamenye biryoheye amaso n'amatwi y'ubyumva. Waba w'ibyegeranyo aho ibisobetse urujijo bisobanuka, aho twegura inyandiko tugasobanura ibyisobeka benshi mu kubyisobanurira. Ikaze nanone. Ubwato bw'intambara bw'Abanyamerika USS Spruance bwari bumaze amasaha 3 buri mu bikorwa cyo kugenzura inyanja burinda amahoro mu gihe hari indi operasiyo y'ibanga yakorerwaga mu birometero 50 mu majyaruguru. Ku mashini zayo za radari hagaragaraga ibintu bisanzwe, amato y'abarobyi, incundura mu mazi, ibintu byoroheje nk'ibisanzwe mu rugendo rwo kurinda umutekano. Nta na kimwe kidasanzwe cyari kiri mu mazi ariko ibyo byari bigiye guhinduka mu masegonda make cyane. Mu by'ukuri amwe muri aya mato yagaragaraga nk'abarobyi yari yishamo intwaro zikomeye, yari afitemo misile ebyiri zo kurasa amato kandi afite itegeko rimwe gusa: kwegera ubwato bunini bw'Abanyamerika bwitwa USS Spruance. Nyamara yo yari ubwato bwihuta cyane bw'igisirikare cya Irani IRGC, bwari bumaze isaha irenga bwivanze n'andi mato y'abarobyi kugira ngo butamenyekana. Mu kanya gato bwahise bwihuta cyane, moteri zabwo zose zikora ku bushobozi bwo hejuru. Umusirikare ushinzwe gufata ibyemezo by'intambara ku bwato witwa TAO, Technical Action Officer, ni ukuvuga umuntu ufata icyemezo cyo kurasa cyangwa kutarasa, yaza atanga itegeko mbere y'uko banamenya umwanzi uwo ari we. Imbere ku bwato hari imbunda nini ya milimetero 127 yitwa Mark 45, yahise yindukira igana nk'umwanzi ari. Iyo mbunda ikoreshwa n'indi mudasobwa yitwa Mark 34 Fires Control System, ni ukuvuga mudasobwa ibaraho umwanzi azaba ari mu gihe isasu rihageze. Ireba ibintu byinshi harimo umuyaga, uko ubwato bwihuta mu mazi, imivumba n'umuvuduko w'uyitwa umwanzi. Imbunda yararashe hashingiwe ku makuru ya nyuma yari ifite. Isasu rifata amasegonda 3 kugira ngo rigere aho rya, ariko mu masegonda 3 gusa ubwato bugendera ku muvuduko wa knots 52 buba bushobora kwimuka mu birometero birenga 80. Isasu byarangiye riguye mu mazi nyuma y'ubwato hafi cyane, amazi arasakara hejuru. Umuyobozi w'ubwato abyumva nk'inkuba ikubise ku mubiri w'ubwato gusa ntiyabuhagarika. Barongeye bararasa ariko nanone ntibabasha kubufata neza. Imbunda yakoraga neza ariko umwanzi nawe yakoraga neza cyane kubarusha, ahindura icyerekezo buri kanya akirinda gufatwa n'amasasu y'Abanyamerika. Mu by'ukuri imbunda ashobora kurasa ubwato bwihuta mu gihe byabaye mu myitozo gusa si mu gikorwa nyirizina. Inyanja ifite umuvumba, ubwato bwihuta cyane kandi bukora ibintu bitateganyijwe mu myitozo y'Abanyamerika, byose byakomezaga kuba imbogamizi mu guhamya ubwato bw'Abanya-Irani. Barashe amasasu igera kuri 12, hasigaye 8 mu bubiko bwuzuye, hanyuma bibasaba iminota 2 kugira ngo bongere kuyashyiramo. Iyo akaba ari iminota 2 nta kindi gikoresho bafite gishobora kugera kuri uwo mwanzi mu gihe umwanzi yaragikomeje kubegera. Icyo gihe nibwo bamenye neza ko umwanzi yari afite misile zo mu bwoko bwa C-701 coastal missile, misile zigenda zegereye amazi zagenewe kurasa amato. Izo misile zifite intera ya kilometero 20 kandi zigera ku ntego vuba cyane mu buryo systeme bwo kurinda ubwato izwi nka CIWS ishobora kubona amasegonda make cyane yo kwirwanya. Umuyobozi w'ubwato bw'umwanzi yari afite itegeko kugera ku birometero 10 hanyuma karasa. Yari asigaje amasegonda 70 gusa. TAO cyangwa Technical Action Officer yahise afata icyemezo gikomeye, guhagarika imbunda agahita yohereza kajugujugu yo mu bwoko bwa MH-60R Seahawk
yari imaze kwitegura. Iyi ikaba kajugujugu ishobora kurwanya ubwato n'ibindi bintu byinshi. Yihutiye guhaguruka igendera hasi cyane ku mazi ku muvuduko munini. Umusirikare uyikoresha yari afite kamera ya tamino, ni ukuvuga kamera ibona ubushyuhe ishobora kubona neza ibintu biri kure cyane. Yahise abona uwo mwanzi nk'umuriro ushyushye uri ku mazi akonje, aho yahise akoresha raza urumuri rugaragaza neza aho iyo misiri igomba kujya. Ubwato bwa Iran bwahise bumenya ko bwamaze kumenyekana. Kajugujugu yarashe misiri yo mu bwoko bwa AGM-114 Hellfire. Iyo misiri ikurikira raza nk'uko urushinge rukurikira umugozi. Raza aho yaganaga hose ni naho misiri yaganaga. Ubwo uko ubwato buhindura icyerekezo ari nako nayo ihindura icyerekezo. Mu masegonda make cyane iyo misiri yageze ku bwato ntibwabayeho ukundi, bwahise buturika burundu, ibisigazwa byabwo bisakara mu nyanja. Iyo operasiyo yose kuva ku kuba mu bwato bwa Iran kugeza baburimbuye byafashe iminota 11 gusa. Gusa ikibazo nyacyo nticyari kirangiye. Kajugujugu imaze gusuzuma aho byabereye, andi mato abiri yayo yari amaze gutoroka agenda yihuta asubira ku kirwa cya Kashmir Island. Icyo kirwa gifite imyobo yihishemo amato ya gisirikare ya Iran aho ashobora kuhitabura burundu. Ubwato bwa mbere bwarigerageza bwo kureba uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika isubiza, ndetse icyarimwe no gukurura misile zari zigenewe amato Abanyamerika bari bafite ku bwato bwa USS Abraham Lincoln. Mu gihe ibyo byose byari bibaye, radari za Iran ku nkombe zari zitangiye gukora, ndetse ubwirinzi bwo mu kirere bwa Dore M1 bwari bwatangiye kwitegura. Ariko mu kirere hari indege ebyiri zo mu Banyamerika zo mu bwoko bwa A-10 Thunderbolt izwi nka War. Izi zikaba zari indege zikoreshwa cyane mu kurwanya ibikoresho byo ku butaka. Zari zimaze amasaha 4 ziri mu kirere zitegereje. Zahise zihindukira zerekeza aya mato abiri. Izi ndege zifite misile zo mu bwoko bwa AGM-65 Maverick n'imbunda nini cyane ya milimetero 60 ishobora gusenya ibikoresho bikomeye. Zaboneye amato kure akiri kurasubira inyuma ku kirwa. Nyuma y'amasaha menshi nta kintu kibaye, icyo gihe nibwo umupilote yumvisha ari bwaje gukora akazi nyakuri yinjiriye mu gisirikare. Indege ebyiri zari zimaze kubona ibyombo zitangira kubikurikirana ziri mu kirere ku burebure bwa metero 1200 hafi ibirometero 3600. Umupilote afata icyemezo gikomeye cyane, icyemezo indege yihuta fast jet itagifatwa byoroshye. Iyi trasa by'ako kanya aho yari ifite misiyo yo gusenya ibyobo bibiri gusa, ariko aho biva ikigo cy'ibanga cyubatswe mu misozi cyari kuguma gihishwe, ariko icyarimwe nuko kibikurikira yashoboraga kuvumbura icyo kigo kiri n'ibindi byose bikirimo. Aho yahisemo kubikurikirana byose, yabonye ubwato bwa mbere byihuta bugendera ku muvuduko wa knots 50 hafi kilometero 92 ku isaha. Abanza gutinda gatagabanya umuvuduko we kugera kuri knots 220 hafi kilometero 407 ku isaha. Amanuka agenda ku burebure bwa metero 5000 aho yakomeje kubukurikirana ari kure gato akoresheje ibikoresho bye bya radari byerekana amashusho. Abona inzira n'ibyo byobo byacagamo inzira yerekana neza aho ubwato bwa Iran bwari bugiye. Iyo nzira yerekanaga ikigo cya gisirikare Facilities cy'ibanga cy'igihugu cya Iran. CENTCOM, ubuyobozi bw'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo mu karere k'uburasirazuba bwo hagati, nubwo yakomeje kugenzura byinshi hari ibyo itigeze ibasha kumenya neza. Indege mu bwoko bwa A-10 izwi nka War ifite moteri zidasohora ubushyuhe bwinshi, infrared signature iri hasi cyane ku buryo kuyibona ukoresheje ubushyuhe heat detection. Ku ruhande rwa Iran nta muntu wari uyiteze ndetse nta n'uwayitekerezaga kugeza igihe imbunda yayo yatangiye kurasa. Umupiloti yakomeje kureba agenzura byinshi bikorerwa hafi aho. Ubwato bwa mbere bwageze ku nkombe bukagenda bugabanya umuvuduko, kamera iri ku ndege ireba neza zooming maximum, maze ibona ikintu cyari gikomeye cyane. Umuryango muto wishe ku rutare rw'inyanza ufite metero 8 z'ubugari na metero 4 z'ubuhagarike utwikiriwe n'ibyatsi n'imyenda ya camouflage. Ubwato bukinjiramo bukahita bubura, bigaragara nk'aho urutare rubumize. Ubwo ari naho ikibazo gikomeye cyari gitangiriye. Tano cyangwa inzira ziri mu misozi zifite imiryango ikomeye blast doors imbere. Niyo warasa misile nka marveki ku muryango, urusaku gusa rujya mu misozi, imiryango igakomeza kuba urutare. Hanyuma nyuma y'igihe gito bakongera bagafungura bagasukura ibyangiritse. Ntushobora gusenya umusozi ukomeje igisasu gito, ugomba kuwusenyera rimwe ukarusenya ku buryo urutare rwose rugashwanyagurika. Ariko ikibazo nuko ubwato bwa kabiri bwari busigaje amasegonda 90 gusa ngo bugere ku muryango nabwo bwinjire. Iyo bwinjiramo aho hantu hari kuba hafunze igice kimwe gusa, ikindi kigakomeza gukora, bigatuma ibikorwa byo ku ruhande rwa Iran bisubira mu buryo busanzwe. Mu gitondo gikurikira umupiloti yafashe icyemezo cyo gutera, ariko mu gihe yari agiye kwegera igikoresho cye cya radar warning ARA-69 yatangiye kumubwira ko radar iri kumukurikirana hariho systeme ya misile ya Dore M1.
Tor M1 ni system ya misile ya SAM Surface to Air Missile yubatswe n'igihugu cy'Uburusiya ishobora kubona indege no kuyirasa mu masegonda 8 gusa. Misile zayo zigendera ku muvuduko wa Mach ya 2.8 hafi kilometero 3400 mu isaha imwe. Ibi byari ikibazo gikomeye cyane. Indege ya A-10 igenda ku muvuduko ntarengwa wa kilometero 720 mu isaha gusa ntiyashobora guhunga misile igenda inshuro zirenga enye yiruka. Yari isiganya amahitamo 3 gusa: guhunga igahagarika ibyo gugaba igitero cyangwa igakomeza igitero icyarimwe ikanemera ko ishobora kuraswaho. Icyo umupilote yahisemo yari ugukomeza igitero ndetse byaba ngombwa karaswaho. Baramanutse bagera ku burebure bwa metero 200 gusa hejuru y'amazi, agendera ku nkombe yihishe inyuma y'ibisozi Limestone Cliff. Ibi byamufasha guhagarika radar kumubona, radar line of sight. Yabivuze ko radar ibigomba kubona indege mu buryo buhoraho kugira ngo ishobore kwirasaho. Iyo ndege yihishe inyuma y'umusozi, radar irayibura. Buri gihe yihishaga, radar yongera kubara amasaha countdown kuva ku ntangiriro, bityo bitangira kubura umwanya uhagije wo kwirasaho. Imbunda ya A-10 yitwa GAU-8 Avenger yari yamaze kwitegura. Iyi ni canon ikomeye cyane ifite imiyoboro 7 irasa amasasu 3900 mu munota. Amasasu yayo ni 8 cyane muri 30 kandi ishobora kubona ibyuma bya tanka mu isegonda rimwe gusa. Ibimaze kurasa amasasu 65 yanyuze ku bwato bwa kabiri buraturika, ibice byayo byarasenyutse bigwa mu mazi nk'ivu. Gusa ikibazo cyari kitararangira nanone. Ku musozi hari umusirikare ufite misile yitwa Misaga ya kabiri Manpad, misile itwarwa n'umuntu umwe ku rutugu. Iyi misile ikurikirana ubushyuhe hit sinking na radar ikoresha, nta bimenyetso itanga. Umupilote agatungurwa byonyine no kubona imugezeho. Umupilote ntiyamenye ibyabaye hakiri kare, yabimenya ari uko misile yatangiye kuza. Yahise akora manevure guhindukira vuba, anarekura flyers bikaba ibintu byaka cyane bikarusha moteri ubushyuhe, bituma misile iyobera kuri ibyo aho gukurikira indege ya nyayo. Misile yabonye flyers irayikurikira byako kanya ihita inaturika. Ubwo byako kanya indege ya A-10 yari imaze kurokoka gushwanyaguzwa na misile y'igihugu cya Irani. Mu gusoza, iyo operasiyo igaragaza neza ko intambara z'iki gihe zisaba byinshi birenze imbaraga n'intwaro gusa. Uko byagaragaye muri iki gikorwa, gutsinda iyi ntambara hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cya Irani byaturutse ku guhuza amakuru ku gihe, gufata ibyemezo byihuse kandi byizewe, ndetse no gukoresha neza ibikoresho bihari nubwo hari imbogamizi zikomeye. Iran yakoresha amayeri yo kwihisha no kwivanga bidasanzwe kugira ngo itamenyekana. Ingabo za Amerika zashoboye kumenya vuba ibyajyaga mbere, zikurikirana urugamba mu gitero gito, bityo zibasha kuburizamo igitero cyari giteye inkeke. Ibi byaje guhindura uburyo bwo kurwana. Adaptability ari ingenzi cyane mu bihe by'intambara zigezweho. Iki kandi kigaragara nk'ubufatanye hagati y'ingabo zo mu nyanja n'izo mu kirere byagize uruhare rukomeye mu kongera intsinzi. Ibi byerekana ko intambara z'iki gihe zishingiye ku mikoranire ihamye hagati y'inzego zitandukanye, aho buri rwego rufasha urundi kugera ku ntego imwe. Muri rusange, iyo operasiyo ishimangira gutsinda mu ntambara bishingiye ku bushobozi, kwihangana no gukomeza gukurikirana intego kugeza igeze ku musozo. Ubwo twe ari nuko dusoje. Ufite igitekerezo, ikibazo cyangwa inyunganizi, nukura amarembo buri gihe ahora afunguye. Amazina yanjye nk'ibisanzwe Ndimaniragaba Alphonse. Akazi n'inshingano zanjye za buri munsi ni ugukubwira byinshi utamenye, biryoheye amaso n'amatwi y'ubyumva. Iwabo w'ibyegeranyo aho ibisobetse urujijo bisobanuka, aho twegura inyandiko tugasobanura ibyisobeka benshi mu kubyisobanurira. Tubonana mu biganiro byacu bitaha. Ciao ciao. Sinzi niba ujya ubitekereza, ariko abantu bose muhura babanza kubona ibyo wambaye na mbere yuko babona niba uri inzobe cyangwa se niba uri igikara. Babanza kureba niba uberewe na mbere yo kumenya niba ufite ubwenge buhagije. None niba imyambaro ifite akamaro kangana uko, kubera icyo uyigurira aho ubonye hose. Nk'ubu dushobora kugenda mu muhanda nkakwereka abantu baguriye imyenda aho babonye hose, nkanakwereka n'abandi baguriye cyangwa se badodesheje ahantu hazima nko muri Mbagariye fashion. Badoda imyenda y'ubwoko bwose, yaba iy'abagabo, iy'abagore n'iy'abana, muri model zose wakwifuza. Imyenda y'ibirori nka costume z'abagabo n'iz'abagore, amakanzu, amashati, ariko by'umwihariko impuzankano cyangwa uniforme z'ubwoko bwose. Ibigo by'abanyeshuri, abashinzwe umutekano, amarestaurant, amahoteli n'abandi bose bakenera uniforme. Nka ibyo bitari bihagije, Mbagariye fashion inigisha kudoda. Abahize mbere ubu ngubu bari mu kazi. Nta gikwiye kukubuza guhamagara cyangwa se kwandika ubutumwa kuri 07 82 08 03 21 cyangwa ukabasanga aho bakorera ku Kicukiro Ziniya
ubundi ukareba uburyo hari abadozi hakaba na mbagariye fashion